yaturakuramo amasomo hanyuma nanone twongera dutegura uburyo wenda sezitaha twazashobora kongera kwitabira amarushanwa ariko birumvikana turababaye umukino ku munsi w'ejo Confederation Cup nyuma y'ibitego bibiri yari yatamitswe muri Algeria abantu baravugaga bati birashoboka mutangazagira rero ni dasi match mwarimo habaye abafana rwose twabikomoje mu ntangiriro polisi bari baje kwitera ingabo mu bitugu kwese twari twabaye ba polisi tuvuga tuti ni polisi yacu reka tuyige inyuma nta kundi twabigenza Mashami rero rwose mukino yari yawuteguye ariko bitandukanye na n'umukino uheruka ho yari yazanye mungabo nziza Pacifica hagati mu kibuga we no muhita avuga yari umutuku niyo mpamvu musanga niwe yari yahinduye mu mpinduka aya nari ko nakirongozi nta warurimo nakirongozi nta warurimo yego ubwo mwizamu ni Rukundo Onesime hanyuma defense ya Yakubu ndetse na David Chimezi hanyuma Zidane Senjobe yakomeje kuvunika ubwo Zidane yari yamusimbuye haza kandi witwa Shiraf Mandela Mediane ya Ngabo nziza harya ni Ngabo nziza Pacifica hanyuma ubwo hakaza kandi uwitwa Abedi hakaza asubwo nta wundi nibagiwe ra muri iyo Mediane arimo pasi nyine na Abedi na Alan Katerega hakaza muhajiri ruhande rumwe hakaza urundi uriya muhungu Didier Mugisha hakataka Ani Erija urwo rutondo rwumva ute Faustin yari ikomeye kabisa ubwo haburagamo umusanga na kirongozi yagize icyo kibazo ntabwo yari yaravunitse kuko nta nubwo yigeze azana nubwo 18 barimo yagize kuri ntuza rwose ariko urumva n'abandi bari bagiyemo bakaterega n'umukinnyi wari wari mu kibanza y'ikinyeneza yabuze kirongozi nawe cyane ubona ko nubwo ariko urabona ko kirongozi yaza kuba yavutse cyangwa kirongozi yaravuze niba ashobora kuza gusimbura imipira myinshi kuko cyukuma yaramuzanye rwose abwereka ko rwose nta rwego rw'umupira Didier yagerageje ariko ukabona nibyo kirana nibyo mama abana hari bitego nk'ibi ngibi bibiri bagiye bamukora ama counter attack byabaga bugiye mwatsa umupira we ubone ya wihariye akaba ikipe ya polisi ubonye mu mahitamo mamashami na match ibanza uburyo Zidane yari yamukinye Eric Sejobia yari kuri bench ariko akavuga ati de camp ko mushira ngaha turebe ko hari cyo naza kwitabara ikipe ubonye mu mukino benshi baravuga ati bishoboka birashoboka cyangwa zibishoboka ni byawe nitwavuga tuti minota ya mbere polisi irapressinga ku buryo iza kubona igitego hakiri kare wenda ikaza kumenya kubijera mu gihe ishakira icyaka uri ku cya mbere iki gifite ni nako yatangiye rero niko yatangiye polisi watangiye ubona ari ikina Erija ari ugongana ubona ko bashaka igitego ariko imipira abadefanseri bakayigenda bayigarura ariko ubona ko abana barakina bya bindi nk'ibyo basanzwe bakina byo kuba bakina bibereye inyuma batashaka kureba ko polisi ikina nta kontra atake bakereyaga polisi ikomeza gushakisha ubwo buryo iza kubona rero umupira mwiza bari bakase kuri ku mupira w'umuterekano wa Kufra Katerega Erija ariko Katerega ubwo yari amaze kuwimana undi mupira n'undi yaje gutera yanze gupasi yaza kuba yapashe muhagira icyari igitego Katerega utera umupira uca ku ruhande iyo polisi ikomeza gusirasira aho ngaho ku minota 15 yari igiye kubona ubwo buryo bagumye bahanahana babona ko Constantine se ntabwo yanyuzagamo ariko tunota nta kintu yaracungacunga Constantine ku minota 18 bahise bayikubita igitego abenshi bavuga ati polisi irimo gukina gutya n'ikindi kiraboneka ibyo mu bikuzi yazi witwa Ashraf Mandela yaje gukata santire amazi ku minota 22 uwitwa muhajiri kudepoza umupira ahubwo awushyira ahantu bikomeye kuba yawudepoza ari wenyine ahagaze mu izamu ruri wenyine umunyezamu yaguye polisi ikipe itibona ko ibintu byose bikomeye nibwo yatangira kuvuga ati igitego cyari kigiye mu byari bashobora kutuntu icya kabiri twareba nawe bakadusezera ibyo bwaramaze kugaragara ko polisi irimo kubarusha amapase polisi yarahanana ngubona rwose yaca muri defense igerayo abanyarwanda nabwo niko bakishyigikiye ikipe nayo itangira no kukikuye ibyo kuvuga ati reka tuve inyuma dushaka ko dukina iyo minota rero niho uwitwa Abedi yabaye nk'ugira imvune abenshi banamutora mu kibuga ubona ameze arira ubona ko ameze nk'ubabaye ariko aza kugaruka mu kibuga aho urabona nk'umupira Katerega urabona gupasa yagomba kugwa n'umukinnyi reba nk'umupira ariko urabona ko muri iyi build up yari arimo kabisa urabona ko yari ari mu kijya mbere ari muzima akorerwa n'amakosa niyo kuvura yavuyemo igitego yego urabona ukuntu yiteruye neza cyane akari akazi ke gakomeye cyane aha hanyuma rero uravuga uti Constantine nayo yita ikanguka ndavuga uti ishyamba si ryero urabona ko abapolisi bari bagifite murare mu mukino bamonyi n'igitego ubona ko abantu bakomeza kwishyiraho igitutu
uko rero Constantine itangiye gukina abafana bari bari muri stade bagomba gufasha polisi kuyanima cyane ariko nibigeze banima ahubwo batangiye gutangira kuba birase birashoboka ariko polisi nayo ubona nayitangira kugenda zambaraga igende zigabanye icyo gice cya mbere zambaraga ikipe itangiye gukina nkaho yagacize wa mugani wa Rondas ati nije mu zone noneho wende ivuga ati kijambe kirangira kimwe kubusa kakuwa gukina nayo yumva ngishaka igitego concentration ndabona yarazitaka yahisibura polisi batangira kubura iyo bajya niyo bava abandavuga mu kibuga ehe ahubwo Constantine itangira kwiyuruganiza no kumetriza polisi itangiye kumetriza polisi itanya nayo kugenda ibona uburyo ahona bwa mandere y'ubitego cyabonye kwa muhajiri niba hajiri yasabwa kwiyoroshya koroshya kabisa umubiri gusa aha hanyuma rero Constantine iza ni gutangira niba nawe ni mudefense ariko nabwo gutega umuntu tego cyane akigenda mu kinyi cya Constantine umupira bawukuye muri centre kabisa umukinyi atwara nawe no kumufata mu mukuru ya jaune gusa ariko ana yashaka kujya ruje wiye naga uyagari wa nyuma harundi rero aha bwa mbere aba ari abadefenseri nabo itoroshye yabanyuzemo cyane na Zidane nawe agenda gakiti urumva na nyezamu rigasohotseka gati oya yaratinze aho reba yaratinze cyane urumva yabuze amahitamo yabinyina gashika kuti kosa ryo guhagarara nabi kubakinnyi barenze bane ariko ubwo urumva imibare yari ipfuye Faustin imibare yahise ipfa irapfa burundu kipe itangiye kubasatira n'umuntu urumva polisi yasabwaga ibitego bitatu niyo bari bayibonye imikino yasabwaga bine bine oya yasabwaga bine none se bitatu oya igihe cyari kimwe ndavuga igihe byari kimwe kuri kimwe byasabwaga bine yasabwaga bine bitatu kimwe yari gusezererwa oya yasabwaga ibindi bitatu nibyo mvuga yasabwaga kongera gutsinda ibitego bitatu ahubwo niyo yasifira mu kibuga nyine umukino wese urangira kuko rubanga iyo umaze gutsinda icyo gitego wari ugomba kuba wabonye bibiri wenda ugasigara uvuga ati nta yitsinze biri we ariko icyo gihe bisaba motivasiyo yanjye kuko reka tuvuge wenda ko bari no gusezerwa ariko buriya baza no gusezerwa batsinze nibuze aho ngaho umuntu yari kuvuga uti nagerageje mwaburaga iki n'iki kintu icyo rero Rondas cyatumye noneho ikipe n'abakinnyi bajya muri vesiyeri umubare wose bakarikiraga wamaze gupfa umutoza nawe takitiko mano umutoza takitike zitazipfa kuko ahise anagaruka iyo kasera yishinze niyo gitego cya kabiri mu gice cya kabiri yahise akuramo ngabo nziza pacifique ikipe itajya kuboga noneho itajya utagawaga utarenganya ishyiramo simiyoni yaturutse muri mediyani reba ikipe yatangiye kubasatira n'umunyezamu atangiye kuba mana fasha ikipe atangiye kubita amashoti ubona ikipe yatangiye kubona ko polisi nta kigikina mediyani yawe yasizemo abedi ntacyo arimo gukasa bagiye muri sisiteme batatu nayo yanze kuko Zidane yamaze kujyamo hagati birabananira birongera basubira muri kane polisi iribura pe iribura ikipe irongera bakubita ya pasi y'igitego gicamo hagati y'abadefanseri babiri umwe nawe agakuriye umuntu nabo barawusiganira biranga sibyo ariko nyine polisi nibyo twavugaga yari yacitse intege ndumva n'ibitego yasabwaga byari bimaze kuba byinshi azana cukuma we uri hasi urumva buryo ugira ngo na peri sitsindwe igitego bitabyanga kabisa imibare ibintu by'igitego cyo hanze bitabyica byinshi niyo mpamvu ngiye mvuga muri kiriya gice cya mbere bamaze gutsinda igitego kimwe njye niho mba nenga bagomba kuba bati rero leta iyo twatangiranye twakoresheje ibibaraga byinshi mureke twirinde kuba tugabanye tuze kongera undi tubanze dufate pozisiyo neza tube mama espace tunabige niba nkuko tutatake abantu noneho tuze gushaka igitego cya kabiri wenda mu gice cya kabiri ariko nibuze iki twashoboye kukirinda kurura umuntu aho ngaho mu mukino hagati ntabwo bubashya adversaire ntabwo bubashya adversaire bamaze gutsinda igitego ntibubashya adversaire bo banatsindwa rero n'ibitego bisa byo guherekeza abantu nta makosa ntabwo yarahagarara ntaza ngaguruka n'umuntu wenda bagukubita ikarita y'umutuku tuvuga ati ariko ikipe wikoreye inyuma ye n'ubuga reka da umenya imihini mishya ko kwihanda ca umuhini mushya nibyo rero mashami sezererwa atyo polisi bayitsinda ibitego bibiri kimwe ariko rero tansiyo abarabu nabo baba bakomeye nubwo tuba tuvuga bagezeho tukareka umupira bakina ibintu by'ubwenge kandi ntabwo ubagurika nta n'ubwoba n'iki n'iki baba bati turagitsinzwe ariko turaza kukibona natwe ukabona bo bafite konsantarasiyo mu buryo bwa Rondas bamaze kubisuka cya gitego cya muhajiri bahise babona ko turakina dufunga inyuma tujya ko batwitsinda yadukomerana biba ngo byatandukanye na azamu ibyo akina akabona ko ari ibyo abanyafurika urumva niba nk'ibitego bagiye barasa reka twumve mashami
urugendo rwabo rwarangiriye aho ngaho rwose nyuma yo gutsinda igitego cy'akabiri Faustin bagomba kuba batsinze polisi ibitego nka bine ni ukuvuga ngo polisi imaze icyumweru kimwe mu marushanwa mpuzamahanga itinzeyo indege ntiyageze ntiyagezeyo amahoro rwose indege zimye kare cyane ok reka twumve Mashami Vincent tanu twaje no ku nanone no guhindura system tujya muri abadefenseri batatu kugira ngo twongere imbaraga imbere ariko ngira ngo kwankesa muri mita ya mbere n'ikindi cyagarutse muri mita ya kabiri ngira ngo byarushijeho kudushyira ku gitutu ndetse no gushyira abakinnyi mu mibare myinshi bumva ko noneho n'amahirwe yari asigaye ngira ngo atakaye rero mantaruma ngira ngo byaba afekise cyane bituma focus yatakaye ngira ngo nabwo twatangiye gukina nabi muri situation zimwe na zimwe ariko muri rusange hari amasomo birumvikana yari experience kuri bamwe yari bwa mbere hari abari bafite iyo experience birumvikana nyuma y'igihe kinini cyane ekipe wenda idashobora kwitabira mu rushanwa nyafurika sibyo byari ibyifuzo byacu ariko ngira ngo turakuramo amasomo hanyuma nanone twongera dutegura uburyo wenda sezi itaha twazashobora kongera kwitabira amarushanwa ariko birumvikana turababaye ari performance y'umukinnyi ku giti cye ni performance ekipe muri rusange kuko hari amakontribusiyo yakoze agaragara mu by'ukuri mu mukino yashoboraga no kutuba yanaduha icyizere cyo kugaruka mu mukino ariko nyine umukinnyi ni umukinnyi ntabwo ashobora gukina neza inota 90 usibye ko navuze ko ariko yanakinnye nabi yego birumvikana hari igihe iyo pressure yo kumva ko dushaka gutsinda pressure twatsinzwe pressure tugomba gushaka ibitego runaka icyo gihe rero iyo udatuje neza ngira ngo mu by'ukuri igihunga kiba ari cyinshi imbere y'izamu niyo mpamvu ubona mu by'ukuri wenda siwe gusa navuga ko imibare yakomeje kutwafekta no mu mikinire yacu wabonaga ko turimo gutekereza imibare cyane biratubuza gutuza no kugabanya amakosa ntabwo rero ko kuri njyewe yitwaye neza ntacyo kimwe n'abandi bagerageje batanze ibishoboka byose rero navuga ko ntabwo yakinnye nabi yari ibyo yakoze byiza ariko nanone ntabwo wava umukinnyi ngo arava mu kibuga adakoze ikosa ashobora kuba yarikoze ashobora kuba yatakaza umupira ashobora kuba yahagarara nabi ashobora kuba yarata igitego ibyo ni ibintu bibaho cyane mu mukino Vincent Mashami ubwo rero nawe ni ukuza akategura muri shampiyona n'icy'amahoro byose akareba ko umwaka utaha yazasubirayo mu buryo ubu na buriya ariko hari umwanya w'umunyamahanga wagiye ngira mbona buriya nabibonye mutangazage uwo umudefense umwe wagiye wasubiranye Samuel byamaze kunoga bagomba guhita bongeramo umunyarwanda iyo umunyarwanda kwitonda hari cyangwa se Samuel ubwo umwanya waboneka muri baraboneka.